hari episode igihumbi abantu bakeneye kumenya mama sava papa sava bari mu rukundo cyangwa ntago bari mu rukundo barakunda ntacyo uhomba kuvuga nishaka nzapfeni ngo waravuze ngo aho gushaka papa sava wakwiyahura nindo yo yeso subwo nabivuze mu kiganiro kandi papa sava tubana filme yose wambwira yemewe n'umuco nyarwanda nayikina ibiri kure y'umuco ntago nabikora ariko iby'umuco nyarwanda ushyigikira filme washyira hanze abantu bakayireba nayikina oya papa sava zarongo uko byagenda kose atarongoye warwara he unse narwara twongeye kubaramutsa muraho gahunda ni yahindi ubu ngubu papa sava turi kwizihiza kuba twujuje episode igihumbi ni akazi gakomeye kandi si ugukomera cyane ni impano ni ubufatanye ni ubwuzuzanye hanyuma n'umugisha wa nyagasani kwa benshi barabitangira bagahiga imihigo ariko kuyesa bikaba ibindi turagarutse rero mu kugaruka no kuvuga ko tugarukanye n'undi mutumirwa umutumirwa wo mu nzu y'imbere kuko bose nawo muri papa sava haje igitomati haje igitunguru harya ngo ni igiki kindi ni igisosi majyane ni igikira ariko noneho ibiri kuri iyi mihanda nanjye biraza kunsaza muri iyi minsi ariko icyo turimo kuvuga ni uko icya mbere tubasabye igihumbi cyo twacyujuje nk'uko twakibemereye noneho dukeneye kuzuza abasabuzi miliyoni umuntu wese utarabikora koko ko hari videwo ngeraho nkabona agize miliyoni ebyiri iyindi miliyoni eshatu mwaduhaye tukuzuza iyo miliyoni tugaca ako gahigo ko ntacyo twabimye hari ikintu hari icyo mudushinja ntacyo gihari nacyo munyura mu gikari mukambwira muti papa sava niyitegeka Gracian muhungu wacu urimo uratwimeke uyu munsi rero turi kumwe n'umugore umugore mwiza umugore nako ntago ngiye kuvuga byinshi muraho amakuru amakuru ikibasumba cyanjye ni umwumba waraye uraberewe kabisa murakoze cyane nawe urasa neza cyane wabibonye nanjye nta mpamvu yo kuvuga ngo kuri episode y'igihumbi y'igihumbi nta mpamvu yo kuvuga ngo nturutse mu dusaka uyu munsi nta myumbati nta bijumba ariko ibyo ni byo bigira umuntu agakomeza ahazaza vanga ruzunguru vanga na runyarwanda nziza cyane mu murima uri guhinga uyu munsi niyo nahinga isuka niyidutunze ndavuga gusa kuko twica ahantu tuvaze turasa nawe ariko nanjye najyanishije vraiment ngira ngo muratubona uko tumeze turakeye simati ntuzabe simati ku mubiri gusa uzabe na simati ku mutima n'undi watubwiye ngo tube simati no mu rukundo ujagaraye mu rukundo ugatanyaguza umutima ahantu henshi hatandukanye birangira usaze twagiye rero mama sava ibibazo ngiye kukubaza si ibindeba abantu barakubajije sibyo ariko ibyo batashyizemo nanjye ubwo ngubwo ni njye ugomba kubishyiramo ku buryo kandi kuri episode igihumbi utakwivumbura ngo urakare nakwirukana da nagira nyirukanisha njye sinenda kwivumbura gusa tubizeze ko ibyo turi gukora hano ni uko abakinnyi banyu mwifuje ko nyuma y'uko bakina ese ni bande ubuzima bwabo ibibazo mubafiteho mbibutsa ko ntabwo ibibazo bitagira icyo byungura cyangwa ibibazo byitesha agaciro tuje kubisubiza ahangaha turi abanyarwanda bafite umuco bafite uko biyubaha kandi agahugu kabuze umuco karacika mubimenye mutyo ikibazo cyawe ntitutagisubiza ntuzatwitware w'umwikomo dutanze umugabo ho nyagasanye bakwita mama sava muri papa sava nicyo bivuze ariko mama sava muri papa sava ubundi mama sava
avuye muri papa sava mama sava ninde abantu bamenye ngo mama sava ninde wande twibwire mama sava muri papa sava abonde amazina papa wanje na mama wanje banyise banyise mugisha munyana analisa mugisha munyana analisa umunyana uzi cyaricyo bigeze bakubwira umunyana cyaricyo papa arambwiye ngo uyu umuntu wabonaga umunyana ntago yapfaga umunyana nakantu ngo gasa n'inka n'inyana kabakibona umwe waburimo guhinga cyangwa utembera ukabona gaciyeho iyo wakabonaga rero fenitermene kuramba gukira kugira gute ariko wemeza nk'ibuguma umunyana w'imyaka 40 nuko uti nduyu n'uyu byarakanyuzemo utaza kuvuga ngo nagusereleje uracyari igitonore mutongoro ya nitwa mugisha munyana analyse niyo mazina papa wanjye na mama wanjye banyise ngeze muri industry yacu ya cinema niyita analyse ariko nkira kandi kitwa nido nido aba mukinnyi wo muregi bute uramuze oya ntago muzi pe ntago twe watubeshya twe ibintu byose ni nido wa cya gikombe cy'amata ndi umukobwa wa Semunyana Innocent na nyina Ntakimana Esther Semunyana Innocent na nyina Ntakimana Esther turabaramukije ni abafana bacu cyane cyane mama wawe ariko na papa wawe nkubyara bwa kabiri uyu ni papa muto yego ya ndumu mama mfite abana babiri yes ubwo se sinasubije kwivuga ufite abana babiri yego nta mugabo yego urashakisha urashakishwa ufite sheri mfite sheri ndagira ngo mbwire witwa Rio Roven wari wabajije uti ese mama Sava ufite abana bangahe ngiki ntabwo ari icyanjye afite abana babiri b'abakobwa umwe afite imyaka ingahe umukuru afite imyaka 10 umuto afite imyaka 7 okay mama Sava warize cyangwa wize bisanzwe none nane schooling education hafi y'ababyeyi gusa nize primary niga na secondaire kaminuza niyo ntabashije kwiga kaminuza n'ubu wayiga ntabirenze wize ibiki muri secondaire nize comptabilité uri umunyamafaranga niyo mpamvu n'ijana nari gusigaramo vuwara ni umunyamafaranga buriya ni icyo nari n'abameneho ibanga ni uko kwishyuza n'uwa mbere nagaciyemo iyo duhamagaye tuti ba nyiri ibintu munyanana risa nido ababwiye yuko yarize primaire yiga secondaire yiga comptabilité yababwiye kandi ko ari umumama w'abana babiri b'abakobwa hanyuma ubu akaba nta mugabo afite ufite sheri uracyashakisha afite sheri ubwo ndahita nza ku kibazo cya nta bintu byo kuza gufekinga abafana hano barabizi nta bintu byo kuza gufekinga abantu hano sibyo kuri episode 1000 abantu bakeneye kumenya mama Sava papa Sava bari mu rukundo cyangwa ntago bari mu rukundo barakundana mama Sava na papa Sava ubwo twimutse tujya ni itegeka Gracie na umunyana analisa nitegeka ninde wakibajije ndaza kumugeraho yego nitegeka Gracie na munyana analisa ntago bari mu rukundo ntago bari mu rukundo nta nubwo bigeze barujyamo papa Sava na mama Sava nibo baruhoramo ariko narwo rubariho imirwano myinshi nuko ubwo wabajije ngo impamvu nyine ngo hari uwundi witwa niba ari nkaka vani nkaka emu kubera iki papa Sava na mama Sava mutabana kandi mwese muri ababyeyi ba Sava impamvu papa Sava na mama Sava tutaba okay mama turabana papa Sava na mama Sava barabana turabana kamera turabana dufite n'umwana ninde muntu uri kubikuraho wanditse iseri nge nawe turabana dufite n'abana babiri na vuma dufite abana babiri Sava na Vrema nubwo Vrema yavukanye ikibazo cy'icyenda kumera nk'icyanjye na Atanaze ariko kamemu turabana rwose mu rugo
nuhoramo amatiku rimwe na rimwe rukabana neza ariko papa savana mama sava barabana ariko ubundi wowe wenda wigeze gushakaho hari urugo rubayeho nk'abamarayika kuburyo umuntu yavuga atereka nshaka urugo mitemba nka Petero watuye na Maria nyina wa Yesu harya abandi bagiye mu ijuru badapfuko wigeze kubaho umuntu uririmba usenga cyane mu byumba n'iki nari ababibazaga wari uri mu masengesho abandi bantu bagiye mu ijuru badapfuye nibande Eliya na Enoke na Enoke ubwo ni Maria Eliya Enoke nande na Yesu na Yesu Yesu yazamutse neje ubundi kuki umweru ni bwa umunsi wijyanwa mu ijuru rya Yesu cyangwa kwijyana mu ijuru nawe yajyanwa mu ijuru yari ijyana na ascension ascenseri yafashe ascenseri itari menshi ahita agenda diregiti voilà uyu nkaka rero ndumva M nibari Y nkaka ni gutyo yasubijwe ntago dukuye kubana nka papa savana mama sava barabana muri yose barabana ariko nitegeka Graciane namunyana na Risa watubwira undi mwana bigeze bakubwira babyaranye ntago babana kubera ko na wihuza ubuzima bwite n'ubuzima bw'imikino icyo cyasobanutse okay hari uwitwa Adelique niyo nkuru arakubaza ati usibye ubwo ni except kubona papa Sava yarongoye ni cyo kintu kindi wumva utegereje kubona mu buzima usigaje ubundi kubona papa Sava yarongoye biri mu gutungura oya papa Sava zarongora uko byagenda kose atarongoye warwara he se narwara papa Sava aye ibyo bintu bitandukanye nibiri imbere kuri nge ubyo ntekereza no kuvuga mu muri target y'ubuzima mfite ntago harimo ko papa Sava mubonye arongoye na leta nsa imana ngo imfe cyangwa wenda ngo ubuzima nsigaje bite burangira papa Sava yaba ari umunyana kame ntago ari umunyana n'ikindi na ikindi papa Sava ni umuntu mukuru wifatira ibyemezo ntago mukuru gute urejeje imyaka 18 je ndi bebe wa papa wanje aracyari ari kurabizi ko Yesu akiri umwana w'Imana no kuri imyaka maze imyaka 2000 aracyakwita bebe papa nyita bebe urangira mukuru ni umwana ariko ubasha kwifatira ni umwana ubasha kwifatira umwana ugukoresha okay no ese wowe urashaka kujya Papa ni umwana ugukoresha akaguhemba ugataha ni umuhungu ushobora kwifatira iki papa Sava ni umuhungu ushobora kwifatira icyemezo ashatse ndamahoro atanashatse ndamahoro ntacyo uhomba kuvuga ninshaka nzapfe ni ngo waravuze ngo aho gushaka papa Sava wakwiyahura ninde uyu mu kiganiro kandi papa Sava tubana ubwo baravuga nje baravuga nitegeka kuko niko bakubaza nta kiganiro nabikozemo ibyo ngibyo yumvise n'abazakurikira uyu n'ukubeshyera yarambeshyeye imana ijye ibitura ibyo bifuriza abandi oya ariko ijye ibaha umugisha ahubwo ijye ibaha imyaka myinshi yo gukomeza uzake bamenye ukuri turacyakomeza hanyuma reka tuve muri ibyo ngibyo by'ubuzima busanzwe tuze no kubigarukamo abantu bataza kugira ngo twabaye basagihobe ukuntu n'iki byose mama Sava turashaka kumenya hahise hawe kugeza ubu ngubu mu buhanzi byaje bite byaturutse hehe kugeza ubwo ugiye kugira gutya ukavuga uti dumburi muri papa Sava ugahamamo tumaranye imyaka itandatu kuva muri 2018 tariki ya 19 gutyo 20 ezo kwa 12 2018 ndibuka ko ari bwo hari hashize amezi ane umukecuru wanjye atabarutse turashaka ahahise hawe kugeza ubu ngubu muri sinema mu buhanzi reka tubivuge mu buhanzi kwara n'ahandi dusigaye duhurira yego byose bitandukanye ntabwo ari sinema gusa ntabwo ari sinema gusa njyewe ninjira mu buhanzi ni ibintu byantunguye ntabwo ari ibintu nari naraplaninze ni ibintu byantunguye nagiye kuri Facebook mbona ubutumwa bw'abantu bakeneye gukina muri filime bwa mbere
bwari bwashyizweho n'umwe mu bakinnyi ba Seburikoko. Nyuma rero mfatana imibozi we zari ziriho ndamuhamagara mubwira ko nanjye nifuza gukina muri Seburikoko. Yarambwiye ngo mu gitondo cya Karuze ndaza aho mwakiniraga. Yari nge? Oya. Yari umuyobozi. Ibrahim. Na nagiye nakirutimana turamuramukije nawe ibyari byo byose ko byagenda kose hari abantu benshi yeretse inzira niwe nzira yanjye yo kugira ngo ngere muri sinema nyarwanda. So naraje rero mu gitondo cyakarenza ko kazi nje ku kazi hari script y'umuntu umwe mu bafigira abafigira n'abantu bakina badafite roles ihoraho noneho iyo script abari nge bayiha nakoresheje effort yose kugira ngo nyikore neza ndebe ko bazampa gukomeza muri Seburikoko naritanze koko icyo gihe wari warabuze nari ndi Kigali nawe wari warabuze icyo gihe hari ngese naburaga burundu nari ndi Kigali narabaye kabwe icyo gihe rero twari twagiye kukuriraho ko wapfuye uwo munsi rero nibwo nge ninjye muri Seburikoko na performance neza kuko director wanjye muri Seburikoko ari we Valence ni nawe wanzanye muri Papa Savu Ese burya niwe wampamaga ni urukururano ni kururukuru naga ari kururukuru nakinye muri Seburikoko abamamoro yo kuba umugore wa muyobozi noneho babona ko mbishoboye abo nyine yambonye mu mukinnyi ni ko kumpamagara muri Papa Sava hashize mbibutsa Nje nakinye muri Seburikoko ndinda nyivamo ntarahura nawe. Harya? Twarinze njewe naje muri Papa Sava tutarahura. Bagode urushye sinarimarira. Wapi? Umugabo gukubita. Ntabwo wari. Eh nuko nazaga ahubwo icyo giye kuba nari assistant director. Ariko icyo nge sinigeze nkumana kuri set. Nje nakubonye kuri set bwa mbere nza muri Papa Sava. Ntabwo twari tuziranye. Ntabwo twari tuziranye. Valence ampamagaye muri Papa Sava nibwo nakubonye. Valence nawe PM zacu abantu ba zacu TV abakanari plus Yes turacyakomeza turagenda hanyuma Iyo sinzi gusoma izina rye ni bari Eremo Ariseri Eremo akarongo Ariseri Axere cyangwa Oya Akseri se ni Ariseri. Niba ari Akseri simbizi. Niba ari Akseri ntago mbizi ariko ubwo yumve ko tutirengagije ubutumwa bwe kandi bufatika. Ati ko Sava mutaramutwereka ni umuhungu cyangwa ni umukobwa. Sava yarakinnye. Urumva ko uyu nguyu hari ama episode. Hari ama episode yabanje atigeze areba. Oya nayo mo hagati. Nayo hagati. Mo hagati. Sava yarakinnye. Sama episode nk'atanu. Atanu, yes. Yari yarabaye umustar. Yari yarabaye umustar, yarakina ama episode nk'atanu. Hanyuma biza kuba ngombwa ko aho dushyira ibihangano bavuga ko abana batemewe cyangwa se niba ubyemeje ko boba ibihangano barimo niba wemeje ko ari for kids bidakwiye kwishyura. Kwa kundi umwana adakwiye gukoreshwa imirimo ibyara inyungu. Ntabwo ari ukundi ko twabimye Sava cyangwa ko tutabikunze twaramukinishije twifuza ko nagera imyaka 18 nagwiza imyaka 18 ariwe wazagaruka muri role ye narayigira rero narayigira aracyari muto nka 13 suko twamubimye ariko Sava yarakinnye ajya gukina nari nanamutoranyije igihe nakoraga kuri televiziyo y'u Rwanda mu kiganiro cy'itetero yari umwana w'ahantu twakiniraga mu cyaro reka mbamenera ibanga ari kuri location yo kwa Ndimbati Sylvestre niho bandimbati bakiri nge rero sinkunda guhindagura cyambuga ngo reka dushake usa nawe ngo kugira ngo abantu ngo babibone neza naravuze kame mu mwanya waruwe kandi yari yadukiniye neza rwose narakana kagahangaye episode 5 yarazikinnye biba ngombwa yuko nanazikuraho kubera icyo kibazo cyari cyabaye kuri YouTube kandi no ducisha ibihangano byacu nagwiza imyaka y'ubukure yo gukorera amafaranga azagaruka azagaruka kuko twe turacyari papa we na mama we
eremo ariseri nizere ko usubijwe n'abandi uzaba dusubiriza. Okay, turagiye. Bayiro pati ni ikibazo twasubije ariko nta kibazo wakongera ukamusubiza kuko ibyinshi nabonye bisa n'ibishingiye kuri njye nawe. Ese ukunda papa Sava cyangwa papa Sava aragukunda? Eh, papa Sava na mama Sava barakunda. Barakunda cyane pe. Barakundana. Barakundana. Cyane. Ariko nitegeka Graciane n'umunyana Narisa. Shwi. Oya, ngo so unyagirike. Chamakaro. Unyagirike se? Eze mwe kuba nkukundira iki akazi nkorera. Okay, nanjye nkukundira ko ndi boss. Ano se ibyo bisobanuye kuri. Nibyabaza se. Eh ariko abashe papa Sava na mama Sava. Papa Sava na mama biri inyuma ntago byose nari ubu byandika mbibanukuye. Okay. Ngo kubera iki nyine ngo batajya muri noza ngo digi dobo de boronsoreya urumva ibyo ntago ari byacu. Eh bajye babitegereza mu mukino. Byiringiro pati ndizera ko nawe ugize ute usubijwe. Irakoze. Wowe umunyana Anarisa. Yego. Wizi mu buhe buryo nk'umukarakita no mu buhe buryo bwa personality. Mbese ni nko kukubaza ngo nitegeka Graciane iyo baguhamagaye muri casting wakina iki n'icyo utakina ukinute nibi utarakina wumva ushoboye gukina. None se nitegeka Graciane nkawe bwite wiyumva ute uba wumva umeze ute mbese iyo utariyambura ubusa yego imbere ya kamera uwo kibajije singe yitwa Irakoze Euge niba ari Eugenie ntago mbizi Irakoze Euge Irakoze Euge bagiye kugusubiza yego njyewe munyana Analisa iyo ndi muri casting filme yose wambwira yemewe n'umuco nyarwanda nayikina ibiri kure y'umuco ntago nabikora ariko iby'umuco nyarwanda ushyigikira filme washyira hanze abantu bakayireba nayikina kandi nkagerageza kujya muri lore neza uko wabitse tubyita kugerayo nkagerayo neza ku buryo uvuga uti lore wampaye nayikoze neza noneho Analisa wo hirya ya firme wo hirya y'ikinamico hirya y'ibindi byose nkora wa wundi wo mu rugo no muntu mbona mpora nishimye sinzi niba musubije ni umuntu ndi positive cyane kuri mu byo twita psychology picnic ote abo bita picnic urabazi n'abantu babyibushye amatama igituza epfo hose muri psychology tubita picnic katabayeho izindi mpinduka n'izindi kabitera n'abantu badafite umutima mubi ku bantu n'abantu batagira mukushi ku mutima n'abantu batagira amahane batandukanye n'abandi twita rebutozome niba abantu ushanga twarashingutse y'intugu tunyunyutse ubutama ubuhuza bwaraje akadakara agiye ubugure pfiriya nabwo gahunda ari umurishyo ona persa rebutozome abo bantu ni abantu kenshi bagira umujinyi ubarakaje bahorana urwikekwe rwo kuba batabyibushye nk'abandi urumva kandi babirwanira ahubwo ngo kunanuka abakobwa abakobwa cyane cyane n'abakobwa nge ndi kubivuga psychology ntabwo ndi mu buryo nyine uko nabyize kuko ntabwo byahimbwe na data izo ni teori ndi kuzana hano ntazaho zavuye ari umuntu ugiye guhita yireba avuge ngo namuvuze nkuvuga he ndakuzi genda kuzi se ibi ni ibintu nagiye mu ishuri barabinyigisha ntabwo ari ziriya butozome cyane ariko hari abantu nzi we feta atansiyo winjira no mu biro agahita kutuka abonye mutanavuga nyine cyangwa akakuzamura ijisho atarakusuhuza akanakwirukana utaragera bakari ngushyuka kuko icyo utavuze asumane
Oh, na uramubona kese tumuyishire ariko urumva narindimo mvuga nyine abo bantu uko psycho mu buryo nyine by'imyitwarire abantu nabandi muranyihangane nubwo nabyize hari abantu nagiye nibagirwa amazina abo baje Jacques Rousseau ba Montesquieu bande urumva ubu ngubu nani ikintu bikimbyarira utina kintu bikoresha n'abavuga Rwanda biri tukora iki nayikozemo ariko ubu nta kintu ubu bya debina active urabizi active na passive okay njyana muri byinshi na uratuma ntekereza cyane nibyo nakubwiraga ko nanjye bimwe nta kintu bikoresha pe byose mba ntakibyibuka bitewe n'amateori turagenda twegera umusozo hari witwa Nyandwi akadomo tu show wifuza ayahe masaziro ubwawe iyo wirebye ukareba ibyo ukora ukusenga ukusubizwa ibyifuzo byawe nka munyana narisa nka mama sava muri papa sava habari zindi proje wakinyemo yego niye hari filme twakoze muri twa l'art des mensonges yari ubwo ni umuco wo kubeshya yego yari ya hapa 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 sinzi niba utayizi ya bapita ndayizi kicukiro hari yakubiye naba Ahmed gutyo naba Ahmed iyo nakozemo iyindi nakozemo ni yitwa kwivuka series nkora no muyindi yitwa umwari series yego ubundi muri papa savani ho ngaragara cyane ariko arizo hari project nagenda ngiza papa zavira zimira nicyo tuba twifuza buri gihe twe ko tugushyira hariya ukaba icyapa cyacu abandi bakaburiramo urasubiza Nyandwi akatiretu show Nyandwi amasaziro yanjye numva nifuza kuzasaza ntandavura cyangwa ntanduranya numva nifuza kuzasaza narageze ku byo nifuje kugeraho ikindi numva nifuza kuzasaza nkiri umukinnyi wa film ukiri umukinnyi wa film ari umuntu wambajije kandi nawe waragisoma kwese ngo kukuze ukababyira yabana ukabukire ku mihanda uzava ryari Tereme ngo bita ngo imihanda urayize ngo ku mihanda ku mihanda rega imihanda to tuvuga ntagari imihanda mibi nagira ngo wacuruzaga nk'ibigori gutyo ni mugoro imihanda n'ubundi nayije nkuze niba hamwe rero turacyari kumwe umuntu twari kumwe ni munyana narisa nido witwa mama savana mama vrema mama savana mama vrema wazanye ibirungo cyangwa waje gutyo babiguteye urasubirayo bakorera tuje oy ndabyi urabizi ko ntabikunda ntigera mu rugo oya ndavuga ari byo wazanye witwaje ntabyo byarangi muranyihanganira ntabwo ndi bubigire nk'uko nabigize kuri Atanaze nari kumuhereza igihangano agakina nkamusaba kurira cyangwa guseka noneho mugahita mubona ukuntu nyine noneho byiva ariko nanjye kubera ko nubaha nyine ndi mukuru urabyumva kabeho ntabwo natubatana imikori bye ndabibutsa ko iyi ngiyi ni papa sava turi kuzuza episode igihumbi subscribe ku bashyashya hari abantu bazi ko uko episode igiye ukanda abantu batarakora n'igenzi ubwo impamvu bagenda bagabanuka ejo bake uyikora rimwe nshuti ese wayidukoreye yidukorere yidukore narindakanye nibayikore yidukorere sawa sawa